Better days are coming. Be patient. No regrets in life. Kagame aracyafite injiji nyinshi kuko aracyashyize amaboko mu mifuka n'akazi gahari, amaboko mu mifuka. Kagame aracyafite gahunda yo kwigisha injiji. Ha. Ngo dore ngo yambaye inkweto zishya, wajya wambara nk'izi ngizi zidashya. Ese uragira ngo nambare nk'izo zawe zacitse amaso? Izi ngizi nizo z'insirimu. Ntabwo nkeneye. Izi nkweto zikorerwa muri Amerika. Si nk'uruganda rwakora iyo nkweto, harimo eshatu zanjye. Si mwana rero ko mbona ikibazo hariya ugenda gutya gusa. Wambaye hose se harakureba sha. Namureba se yagira amaso. Yatsize imitunu yawe. Ah, iyi niyo nagira minini, sinagira minini kurusha. Aha. Maze ubundi rero abantu b'inzobe nibo baba bafite ibintu by'ubugambo. Ese uragira ngo mbigikara nkawe wari uzi ko ubundi wari wabona kumva? Igihe uhera Ngo wabaye murasa. amavuta ukigurira shikarete kandi abana barakureba batayaguha, wajya uvuga bake. Ese birakureba? Si ko wagira ngo uyonya omo ya detse ya buri munsi itajya Uba ivamuka. wanyereye. Ha. Aha, ubundi se mwese ko numva mwanyihaye, ubundi habaye? Ahubwo wowe watwihaye, ubundi se uratwiha, ninde wakubwiye ngo dutware? Maze ubundi ibintu biba byarabuze akazi nibyo biba bifite amagambo. Dore nk'iki kiba gishyize amaboko mu mifuka. Ubeshya kubi. Njyewe ntabwo mbeshya mwebwe. Ubeshya kubi. Hanyuma se Ndakumenyereye. Wowe turuta utwereke yuko ufite ako kazi. Si njyewe na tugafite, ntabwo mba nicaye. Hasi uri ko numva mwese mwanyihaye, ni njye gitabo cyenyine cyo muri iki gihugu. Ahubwo gusa aho munsi y'isafuriya. Reba nk'uru rukara. Ego kazungu we.